ni byiza ko uva ahantu bakikwifuza kuruta uko wava ahantu bakubwira ngo genda. Rayon Sports buri iyo nyibukije akantu. Rayon Sports ni ikipe njyewe nkunda, ndayikunda kuko ni ikipe yangize uwondi we, ariko iri no mu makipe yambabaje. birababaje kuko buriya umupira ni ikintu kirangira. Ni byiza yuko umuntu iyo yakoze umushimo ku buryo nanjye narabirebye ubwo waburanyica. Perezida w'abafana ba Kiyovu niwe waje ankura mu kibuga rameka Ahmed angeza ku modokari ngeza CHK nabo babibonye baravuga ati uyu muntu mu mujyani Kanombe. Narababaye sinzi ububabare bagira uko bungana, ariko nje narababaye. 92 wanadusanga kuri @petersbakers.com no kuri Instagram yacu visit petersbakers. Peter's Bakers, it's me, I'm delicious. Yes, ini half time rero nk'ibisanzwe tuba tugomba kuganira n'aba sportif atandukanye bafite aborera na sporto, bafite ibyo bakora muri sporto, abayibamo nk'akazi. Uyu munsi turi kumwe n'umukinnyi, ndatangira muvuga kuko byo gutangira nyibwira byo namaze kubica, nta muntu kinyibwira ubwo ngiye mubwira abadukurikiye. Hanyuma wenda akavuga ati ntabwo ari byo cyangwa se ari kindi mugomba kongeraho. Turi kumwe rero na niyo shuti guard bakunda kwita Evra, yari umukinnyi wari umaze igihe imyaka 6 mu ikipe Sunrise, yakinnye muri Rayon Sports turaza kubigarukaho. Ubu rero ni umukinnyi mushya wa Musanze, umwe mu bantu bameze neza muri no minsi, ubwo urukweto rwe murarubona, ingofero hariya yanditseho P, ugaraza kutubwira iyo P ivuga iki? Ushobora kuba wenda arashaka kuri nk'ufite nk'umwana witwa Patrick cyangwa witwa Payas, araza kubitubwira bimeze bite? Evra amakuru. Amaguru ni meza kabisa. Meze neza. Yeah, meze neza kabisa. Ntubibona se? Yeah, meze neza kabisa. Muze mbwira abantu ni umwe mu bakinyi bashya. Buri abakinyi mwasinye muri no corona mwagize amahirwe menshi cyane kuko kubona amafaranga muri bino bihe abantu batari ku muvinga nako ari ikintu cyiza. Byabaye byiza. Gafaranga karaje warangije amasezerano itubona ikipe direct, ni ibintu wakiriye gute guhita ubona gafaranga kari akaje abandi bantu bari kurira ku mpande? Yeah, ni ibintu byiza cyane kuko urya mu buzima ni nk'amahirwe, navuga ko ari amahirwe kuko ni ibintu bisa nkaho bigutungura cyane bitewe wenda na situation twari turimo, ariko Imana burya hari igihe cinzira ukajya kubona ukabona hari icyo ubonye. Ni muri ubwo buryo rero nanjye nagiye kubona mbona barampamagaye, mbona ibintu bigenze neza kabisa. Twabonye usinya muri Musanze ariko ntabwo twamenye, nta kintu ntahantu twakubonye ugira icyo bivugaho, ntahantu twabonye ugira icyo bivugaho. Tubwire ubundi muri Musanze wasinya amasezerano ameze gute, igihe kingana gute, donc ubwumvikane mwagiranye bw'igihe uzamaramo bumeze gute? Nge rero buriya icyo nasinye imyaka 2, ariko icyo navuga wenda ku byerekeranye nayo masezerano ni ukuvuga yuko burya iyo umuntu yemeye kuguha kontra nuko hari icyizere abagufitiye cyangwa se hari icyo abakubonamo, hari n'icyo ushobora kuba wamugezaho. Niyo mpamvu rero nge nashoboye kuba naganira na Trump ari we bosi, turemezanya. Ni ukuvuga ngo ntabwo byigeze bitinda kuko we yaranyihamagariye turaganira tugira ibyo tuvuganaho, amafaranga tuyemezanya. Ni ukuvuga ngo njyewe naganiye muri Musanze ngiye gusinya. Hanyuma umukinnyi ushobora kugenda akavuga ati ndasinya imyaka 2 ndashobora kongerwa, magasinya 3 ariko wenda baraguhemba baraguha recruitment y'imyaka 2, wenda bakavuga ati undi nirangira hari undi wenda tuzongera tuganireho. Wasinya 2 iri furu ntabyo kuvuga ngo ni 2 zongerwa? Ni ibiri zongerwa kuko buriya biterwa n'uburyo witwaye cyangwa se n'uburyo wahabonye. Buriya bizaterwa n'impande zombi, nkanjye n'abayobozi tuzicara tuganire wenda bitewe n'ibyo ibyo banshakagamo niba nzaba nabibahaye dushobore kuba twakongera igihe. Niko njye mbyumva kabisa. Ikibazo ngiye kubaza si ukuguteza abantu wenda ngo bavuge bati vururagura uyu munsi, muri ino minsi abakinnyi basinye kuri Covid amakipe yabahaga agasheka abwira ati shampiyona nitangira nibwo tuzabishyura, mwebwe iwanyu kwa Musanze bimeze bite? Mubitse sheke byararangiye buri wese afite aye bimeze bite? Ahubwo yarashize. Oya kuko buriya icyo nshaka kukubwira, harimo bamwe bari bafite amasheke
hakaba nabandi bashobora kuba barahawe amafaranga yabo ariko nzi neza yuko Musanze nta muntu ubitse sheke yabo njye niko mbizi kuko buri muntu wese yabonye amafaranga ye kereka wenda niba hari abandi bari inyuma ariko icyo nzi neza nuko abo twajyanye ntacyo muyishyuza nta kintu tuyishyuza ahubwo yo ubu ngubu championnat nitangiriza atangira kutwishyuza eh kuko ubwo akazi kazaba gatangiye ukomoje kuri championnat kuri wa gatano nibwo Ferwa afite ubwira itariki championnat igomba gutangirira mu kwa 9 ushobora ko mu ntangiriro cyangwa hagati mu kwa 9 cyangwa kwa 9 kurangira ariko amahirwe nuko ari mu ntangiriro cyangwa hagati za 15 tariki 10 gutyo uri tayari kujya ku habanya Musanze byishimo eh burya reka nkubwire nta ibintu byose haba hagendamo n'Imana ariko jyewe buriya icyo manifuza nuko nshimisha umuntu wangira icyo kizere ntago umuntu ashobora kuba aguha wowe ibyo umusaba hanyuma ibya kwaka ntubikore aho ngo hazamo ikibazo mu bushobozi bwanje bambonyemo Imana yanjye nzagerageza ibishoboka byose mbaho ibyo byishimo kabisa nubwo mboni yo championa ya itazaba yoroshye abanyamusanze bicare babizi ko ugiye gukemura ikibazo cyo kuri gatatu muri ra kipe yabo ntabyo kuvuga ngo mwahuye ngo na peri ngo ngira binjiza ngo niki bazimenye ko ikibazo kizwe kuri gatatu ugiye kugikemura eh niko bimeze kuko buriya njyewe urumva imyaka nkinnye kuri gatatu ni myinshi kandi ndahamya neza ko aho naciye hose baranshima ntago banenga rero ntago nanezezwa nuko nshobora kuva Musanze banenga kandi naraciye mu makipe agera muri atatu ni kipe nasionali nta wigeze anenga kuri uwo mwanya ndumva nabo ngomba kuzasiga hari icyo mbasigiye nkuko no muri sanalize hari icyo nabasigiye kugezana n'ubu bakikibuka uri umukinnyi mushya muri Musanze wasinye imyaka 2 ubwo uzakina 2021 kugeza 2022 wavuye muri Sanalize rumaze imyaka 6 gwenda ntituze kujya muri detail wenda ngo byagenze gute no ahubwo kuki uwifuzwa wabonye 6 ishize muri Sanalize kuko uri umukinnyi imyaka 6 mu ikipe ibari myinshi pe kuki ubwo buryo utabugumyemo bwo kuvuga ngo wakinye 2 irarangira ushyira indi 2 6 uburyohe bwari buyishizemo uravuga utereka njye gushaka handi ubundi buryohe byagenze bite wenda aho ngo hari cyo nabivugaho Sanalize ntago nahakinnye imyaka 6 nahakinnye sezenye ubwo ni imyaka 4 ariko ni kipe nziza twabanye neza ni kipe ifata abakinnyi bayo ikabafata nkaho ari abana mu rugo shobora kugukemurira n'ikibazo wenda utakekaga yuko yagukemurira kitari no muri kontra ariko iyo ubegereye bashobora kuba bagikemura ntago ari uko wenda ngo amafaranga yarashize cyangwa se hari ibyishimo wenda naburaga burya biba byiza iyo uhinduye miriye urumva nabaga iburasirazuba harashyuha ubu noneho ngiye kuba nahakonja ngiye kureba nahakonja uko bimeze kandi ni byiza ko uva ahantu bakikwifuza kuruta uko wava ahantu bakubwira ngo genda nibwo buryo rero nabikoze numvishije nifuza yuko nahava byibuze bakavuga ngo wa muntu wavuye hano wakoraga ibi bitandukanye hari icyo yadusigiye ndifuza kuba n'abanyamusanze hari icyo nabasigira amplis wenda nk'abana bakizamuka bagikeneye gukina umupira bimusanze bakagira icyo bandeberaho nabo nkuko abinyagatari nabo hari icyo bandebeyeho ni muri ubwo buryo rero nerekeye imusanze uvuye kwa Sanalize bagushimbuje Celeste hari ubwo Sanalize igiye kugira icyuho se wenda kuvuga uti ikipe yanjye ndahangayitse igiye guhurika oya Celeste ni umukinnyi mwiza kuko ndabyibuka twigeze gukina mu ikipe imwe muri Kiyovu ya ni umukinnyi mwiza ni umukinnyi ufite karite nyinshi nziza ari muri ba nimero 3 mu Rwanda nabo beza ni byiza byarananshimishije kuba wenda batazankumbura cyane kuko Celeste azaba hari ariko nicyo giye kugira ngo nawe ashyireho agahigo ki kugira ngo nawe hagira umwumva cyangwa se hagira umureba kuko ikingenzi ni ugukora kandi iyo ukoze neza abantu benshi baragushima uvuze uti agenda ashyiraho agahigo ke
wenda ko niba kushora kuba warakoze muri no minsi mbere ko ino championship yarangijwe na corona watanze assist 8 harakandi gahigo warakoze hariya kwa Sunrise eh agahigo kariho kuko Sunrise kuva yagira Nyagatare nibwo nayigiyemo ni nje mukinnye wakinnye match nyinshi kugeza ubu ngubu kuva ya yava irwamagana bakayohereza Nyagatare ni nje mukinnye umaje kubakinira ama match menshi wabuzibuka nk'umubare ntago nawibuka kuko ahubwo fata nko muri sezo enye ushiremo igikombe cy'amahoro ushiremo ama match mekare nshobora kuba narasibye mu nka match ebyiri muri zo match zose urumva ni match nyinshi eh ntago rero biba byoroshye ko ushobora kuba wabona umukinnyi udashobora kudesova hariho hose ushobora kugukinira match zose kandi akaguha umusaruro ushaka ndumva rako ngako gahigo kandi nkaba ari nange mukinnyi ushobora kuba waratanze passe nyinshi muri iyo myaka ine eh akina inyuma ushyizemo nabo mediateri ugashyiramo n'abawinga bose ni nge mukinnyi muri Sunrise kuva yagera Nyagatare umaje gutanga passe zibyari bitego nyinshi uravuze uti ni nge umuntu watanze passe nyinshi zavuyemo ibitego ma match ndagaruka kuri match nyinshi ntabwo mikino myinshi ushobora gutera umunaniro wenda ukavuga uti none wongeze igihe cyo kwirezerva ariko ngiye kwirezerva imusanze kuko Sunrise nishobora kuvuga ati turamwiza azadukinira nishaka buri match amikane nishaka buri match z'ubuhahirane ukavuga uti reka ngiye kuruhuka imusanze oya naga ariko bimeze kuko buriya mu buzima imusanze nzaba ngiye mu kazi kandi akazi burya biba byiza iyo kubashye kuko iyo kubashye nako karakubaha umunaniro burya uva mu kibugo naniwe ariko iyo uvuye mu kibugo naniwe ukagira igihe cyo kuruhuka wa mubiri urongera ugasubira muri tano rumari ku buryo n'indi match ushobora kuyikina nk'uko wakinnye ya mbere kereka wenda iyo utabonye umwanya wo kuruhuka wa mubiri ukongera ukawukoresha ibindi bishobora kuvamo umunaniro koko kuko urumva ubukina ama match menshi yafatanye urabizi championnat mu Rwanda hari igihe bashyiraho kuwa gatatu no kuwa gatandatu na ama match abatoroshye kandi habamo n'ingendo ariko ubugomba kwimenya wowe nkanjye ubu ngubu umubiri wanjye ndawuze nzu buryo nshobora kuruhutsamo ejo nkaza ndi mushyashya kabisa Sunrise nta ritije mufitanye nta kantu kabazo mufitanye vatu wenda nubwo nahamaze igihe nubwo ari kipe nakore ibintu byinshi wandi ukavuga uti nabo baramfashije ariko ari akantu batakoze neza kuvuga utaka bajye bakibuka tuzajya n'undi bagakorera buriya icyo ngiye nshaka kuvuga mu buzima ushobora kubana n'abantu bakabagukosereza ariko burya mu banyarwanda nibo bavuga ngo nta mubyeyi ukosa buriya icyo nzi neza nuko wenda nuwankoshereje naramubabariye nzi neza yuko wenda hari ibyiza yanyifurizaga nta kibazo na kimwe ngiye mfitanye nabo ibyari biri hagati yacu byararangiye rwose ndumuri legend wabo anytime nanagaruka kabisa banyifuje naze hanyuma mbere yo kujya muri Sunrise ngiye nkuzi muri Rayon ni nawe wakwengira ngo ushobora koreho ku izina rya Evra sinzi neza uraza kutubwira ndo ryaturutse kandi iyo kuri kigi waviriye muri Rayon nibwo ndiye cyakigize cyo kuba wakina kuko nawe wagiye warakinye wiwe isuba titireri kuki uwo mwanya utaho profesa ngo itubate titireri muri Rayon ugahita uvuga tereka no reka njye ahandi hantu none ngiye gushaka indi bikorwa makorera uratubwira Rayon Sports wenda ushaka kutubwira tinegeze iki gihe kiniki bigenda gutya mbona none ntago biri gukunda mita nimuka ndagenda Rayon Sports buri iyo nyibukije akantu Rayon Sports ni ikipe ngiyewe nkunda ndayikunda kuko ni ikipe yangize uwo ndiwe ni ikipe yamfashije mu mazamuka yanjye iranyubaka ima n'icyizere nyigeramo ariko iri no mu makipe yambabaje buriya byarambabaje cyane kuva muri Rayon kuko navuye muri Rayon ndabyibuka hari harimo akabazo hagati yanjye na Rayon wenda ntaciye ku ruhande Rayon Sports igihe cya Gomez urumva nari umusimbura wa Buba champion igitangira cyo gihe twari twabaga Inyanza
ariko noneho returu abubaza kugira ikibazo ngo ni 2012 na 2013 abubaza kugira ikibazo mbatitireri urumva no gukoresha imbaraga nyinshi nkoresha imbaraga mbatitireri turakina championa irarangira rangira dutwaye igikombe tujya muri sekafa muri Sudani cyo giye amasezerano yange yararangiye na yabuba yararangiye bwo tujya muri sekafa nabwo nari ndi titireri cyo giye abuba bamukinishaga sisi rimwe na rimwe tuva muri sekafa icyo giye bahamagara ikipe nationale yagomba kwitegura match ya Ethiopia duhamagarwamo turi babiri pura buba ni nk'umuvandimwe wanjye kuko ni umuntu twarerwanye kumumena mu makipe y'abana hano hose ubwo ikintu cyabaye urumva no mu nationale twabanaga muri chambre rimwe kandi urumva twarabakonkira ariko kubera ari ukuntu ubuhuza n'umuntu ari umuvandimwe wawe njyewe nashoboraga kuba iya buba yabaga afite forme rwose narabibonaga nkabona yuko ari hejuru yanjye agomba gukina simbe nk'abandi ngo mpagarare numve yuko atakina byacitse ariko icyo navuga wenda cyareyo nuko ndabyuka twa tuvuye sekafa badomaga mu nationale twitegura match Ethiopia wabo turagenda tugerayo turakina mu kuvayo nibwo meya yategereje Faustin na Abuba Abuba bamuha amafaranga niba ari miliyoni 7 no bamwongera amasezerano ubwo ngiyewe naratashye ngera mu rugo gatoya nsubira muri nationale ariko ikintu cyaje kumbabaza nuko bitewe n'imbaraga nayo nakoresheje bambwiye ukuntu ndi bwongera amasezerano bakampa miliyoni imwe n'igice birababaje kuko buriya umupira ni ikintu kirangira ni byiza yuko umuntu iyo yakoze umushimo ahubwo ngiyewe nari niteze yuko bari bumpe arenza ya buba kubera ukuntu nayo narakoze ariko natunguwe nuko bambwiye ngo uri umwana wacu yego nari umwana wabo ariko buryo umwana wawe ntago wakwifuza yuko yahora hasi wanezezwa nuko wamuha motivation kugira ngo nawe yumve ko ibyo yakoze ari byo bampaye miliyoni imwe n'igice mbabwira ko bidashoboka ndabwira nti rwose amafaranga mu murama ntago byakunda byararangiye nisubirira muri nationale ndategereza ndibuka yuko ndi mu bakinnyi basinye nyuma kuko narategereje nkajya mpamagara president yari Abdalla ahubwo ariko president se ko mutande babimeze bite bakambwira ati ayo niyo mafaranga tukugeneye ahubwo vugana na Thierry arebo buryo yayaguha nkatekereza se ko nakoresheje imbaraga zose nkaba ndi titireri nkaba mbona umwe yabonyaya kabuba n'inshuti yanjye ntigeze ampisha yarambwiye ati wabonyaya kandi amafaranga yanjye bayampaye cash nawe baguha amafaranga nabwiye Abdalla namwambwira nti byibuze shyiramo difference byibura umpe 5 cyangwa se mpenye ndi umwana wanyu nta kibazo mpa miliyoni 4 ariko ntago yigeze anyumva yarabyanze icyo gihe urumva iyo umuntu ari muri nationale ukina haje Kiyovu rwose iza nkahije kugura zahabu izana igikapu cy'amafaranga kuko sinakubwira amafaranga nahawe ariko n'amafaranga menshi amafaranga menshi Kiyovu yampaye kandi yampa ku mwaka umwe nk'uko uri murabona ba Samson bagurwa ku mwaka umwe amafaranga menshi nanjye niko naguzwe kandi ngurwa amafaranga menshi nishimiye ashobora kuba akuba nka gatatu cyangwa se kanayo ayoreyo yampaga ku myaka 2 urumva aho ngaho niho nagombaga kwerekeza ni nacyo kintu cyambabaje cyatumye mva muri Rayon Sports nyivamo nyikunze nyivamo numva nayigumamo yayinerekeza muri Kiyovu ubwo umuntu avuze ati wenda Rayon Sports yaragusuzuguye yaba giye kure y'ukuri oya buriya ntago wenda ntago twakoresha iryo jambo oya yavuga yuko yampobeje kuko ivuze ko yansuzuguye buriya nta mubyeyi usuzugura buriya nta mubyeyi upfa gukosa buri kintu cyose agikora kuko hari impamvu wenda gikoze ntago nabarenganya ntago nabarenganya buriya niko bambonaga kandi buri ikintu cyose kiba kuko Imana yagiteguye
buri imana yari yateguye yuko uri ya munsi nzava muri Rayon nkerekeza muri Kiyovu niyo mpamvu ntago nigeze mbitindaho akenshi abakinnyi mu mwaka wabo wanyuma barakora cyane pe gakora bavuga ati ndashaka kontra ndashaka iki kuba wari wakoze muri uwo mwaka ukabona baguhaye ibyo utagomba kudakwiye gufata wenda ukeka ko donc wari wakoze wabaye musimbura mwiza wa buba bigaragara wanahamagaye mu ikipe y'igihugu buriya ikipe kugira uzaba n'ikipe bahamagaye abantu babiri ku mwanya umwe mu ikipe imwe umwe asimbura undi bigaragara ko abantu bakoze ku rwego rw'igihugu uwo ku giti cyawe iyo wicaye wenda utekereza kuri kariyeri yawe wumva ko byatewe n'iki impamvu wumva ko yarabaye iyi buriya ntago impamvu nyamukuru buriya umwana wese wakuriye ahantu mu rugo rw'ahantu ahora ari umwana niyo waba warakuze buriya simbizi wenda niba ufite mu rugo iwanyu ariko iyo uhageze umubyeyi akubona mu mwana nubwo wabuvuye mu rugo rwawe ufite urugo warashinze urugo ufite abana ariko iyo ugezeyo baruyishyira hasi ukitwa umwana ni muri ubwo buryo rero Rayon Sports urumva yari yarandeze yarantakajeho byinshi urumva yamfataga nk'umwana niyo mpamvu ntago nakoresha ko wenda ishobora kuba yaransuzuguye wenda aramfobeje muri ubwo buryo ariko nubundi nayo yabonaga yuko ndi umwana wabo ariko igihe cyari kigeze burya umupira ni nko gucuranwa ngira ngo urabizi ugira ibi byukuramo kugira ngo igihe kitazagusiga ubugendana n'igihe niyo mpamvu rero ntago nayivuye mu wenda sinavuga ko nari nkurikiranya amafaranga ariko nari nkurikiranya venir yanjye hanyuma nk'uyu munsi bwe harugukusha kuza ukajya nko muri Musanze ugakina sezimwe Rayon Sports gahita zikavuga iti turashaka uwo mugabo wasubirayo cyane rwose nasubirayo nirukanka eh nibyo nasubirayo pe ntago nabihisha ariko byaterwa nuko ubuyobozi bumfashe bwa Musanze kuko ubu kugeza uyu munota ndi umukinnyi wa Musanze ugendera ku mategeko ya Musanze n'amabwiriza kandi ugomba kumenya icyo Musanze ikeneye niyo mpamvu rero ubwo ni ukuvuga ngo reyo yumvikanye na Musanze na urabyumva nakwerekezayo kabisa uvuga ngo rero abafana ba Rayon Sports bataza kukumva nabi umve ko niba ari makosa wenda ibintu bakoze wowe nubifate neza icyo gihe byarangiye byari by'umupire byari deal byararangiye ubu ngubu noneho nkuko utangiye uvuga uti ndayikunda n'ubu uracyayikunze ewe ndayikunda cyane ku buryo ntago nakubeshya niyo yakinnye mba numva najyayo nkayifana ariko niyo nyitsinze ndishima buriya ndishima kuko burya iyo utsinze umubyeyi wawe abona ko wareze neza buri iyo nyitsinze haba muri Sunrise narayitsindaga nkumva ndishimye biriya ni iby'agaciro kuko aho bari bose yaba bandeze baba bakirimo abatakirimo ariko barareba bakavuga ati twareze koko twareze neza ntago twareze ikigwari uwo mukinnyi twareze aracyashoboye niyo mpamvu rero nayerekezamo kandi nkayitsinda Evra aravuga ati bitsinda ho manda we byari by'agaciro kuko byagaragazaga ko batareze nabi hanyuma mbere yuko Rayon Sports yivaho wagiye muri Kiyovu uravuga ati bampaye ibyo nifuzaga nagiye nishimye ku mwaka umwe byaje kugenda neza uko biteganyaga niko byagenze cyangwa ndahajemo naho tunkudukurusha buriya nerekeje muri Kiyovu ntago ndi buvuga umuntu wangiriye iyo nama kuko byari bigoye urumva nangeze mu gihe cyo gukina no guhamagarwa ariko umuntu umwe w'umutoza kandi wari ufite ijambo mu Mavubi aranyegera arambwira ati erekeza muri iriya kipe kugira ngo njye mbone ukuntu unyigaragariza ngo uhamagare nerekezayo numvaga yuko intego yanjye nerekejeyo ngiye gukina no kuzajya mpamagarwa mu Mavubi ariko ntago burya ibyo utekereza cyangwa ibyo wibwira siko imana nayo iba yabipanze shitani iratega nageze muri Kiyovu ndakina nkina neza cyane mbaho umusaruro icyo gihe bahamagara ikipe nationale nanjye barampamagara ariko habura nk'iminsi itatu nza kugira ibyago ndavunika mvunika mu gice cyo hasi cy'akaguru cya muri cheville
cyo gikirenge gisa nk'igihindukiye ku buryo nange narabirebye ubwo waburanyica perezida w'abafana ba Kiyovu niwe waje ankura mu kibuga rameka Ahmed angeza ku modokari ngeza CHK nabo babibonye baravuga ati uyu muntu mu mujyani Kanombe tujyayo tugerayo yana buriya ntago wenda ndumu mama cyangwa ntago ndumubyeyi ariko njya numva ababyeyi bavuga yuko kubyara bibabaza ariko buriya kugira ngo umuntu ikirenge kivemo bagisubizemo narababaye sinzi ububabare bagira uko bungana ariko nge narababaye birenze uko bitekereza narababaye kuko urumva gusubizamo ikirenge cyavuyemo ukagisubizamo nta kinya babanje kunzirika hari gitanda banyamisho baranzirika basubizamo ikirenge urumva ntago byari byoroshye banshyizeho isima mu kunshyiraho isima Kiyovu yambereye sinzi uburyo nabivuga ari ukuntu ubuvuka mu muryango ufite ababyeyi bakugaburira icyo kurya icyo kunywa ariko badafite ubushobozi bwo kukurihira ishuri ukaza guhura n'undi mubyeyi hakagira izindi depense kuri wowe agushiraho akakurihira ishuri akakumenyera inkweto akakumenyera imyenda urumva nawe abayinjiye muri rwa ruhando rw'ababyeyi bawe Kiyovu rero nayo navuga ko yambereye undi mubyeyi kuko yarandwashe naravunitse narasinye umwaka umwe banyemerera yuko match bazajya batsinda bazajya bama prime kandi ubwo nayo ndi kumba gusa nabaga nakinnye batsinda bakama prime narahembwaga neza baransuraga banyorezaga imodoka ariyo kunjyana kuri match urumva n'abantu ni mu makipe make mu Rwanda ashobora kuba yakwitaho buryo iyo uvunitse bakurikirana abazima ariko barankurikiranye kugeza aho ubwo umwaka wanje urangira ndwaye ntago byantungwe kuko banyongeye amasezerano ndwaye urumva hari icyizere umuntu abakubonamo kugira ngo umuntu azajye kugufata akongera amasezerano kandi urwaye ni ibintu bimwe bidakunze kubaho uryo wavunitse muri football ashaka kuvuga ati uyu muntu reka tumushyire ku ruhande n'amasezerano yararangiye ariko jyewe byantunguye cyane kubona ikipe imbwiye ati ngwino tuganire naraje turaganira kuko byumva saba barabimpa nkirwaye barakomeza barandwaza kugeza ubwo shampiyona yagiye gutangira nabwo nkirwaye kuko ndabyibuka naje ama match igikombe cy'amahoro atangiye nibwo nongeye kugaruka mu kibuga kandi nabwo uburyo nagarutse bo byaranshimishije cyane kuko nagarutse ari imace igikombe cy'amahoro bari buhure na APR inyamirambo Kiyovu bayitsinze ibitego bitatu kuri kimwe njya munsimbuye ndabyibuka icyo kimwe ninjye wagitsinze kuri kufra y'umuti ebantu oya imeze neza kuko kufra burya sinza aho byagiye niba bizagaruka ntago mbizi kura kufriye nabaga nyireba imbere yanjye nayibaragamo igitego ku muso yanjye rwose buriya imana yaranyihereye rwose nayibaragamo igitego sinzi uko byaje kugenda ariko wenda bizagaruka sageze zincika ubu ngubu iyo ngize amahirwe nyikubita ipoto nawe ubundi bari mu bafana urumva rero Kiyovu uburyo nyifata ndanayishimira cyane kuko biriya bintu n'ubutwari bakoze kandi ndabashimira cyane nta hantu na hamwe njobora kujya simbashimire ndabashimira cyane rwose abayovu nanabifuriza ibyiza ndumva ngo bararekirise kabisa baraguze mazina menshi harimo n'amwakinanye nka Babua Kiyovu yawe uri gushima muri no minsi urabona muzajya mu mitsi sezita buriya ikipe ndimo sinzi ikipe izayitsinda uko izabimeze niyo mpamvu natangiye nkubwira ngo ishampiyona irakomeye kuko iyo urebye ubona ko amakipe yose hafi ya yose hari amakipe agera mu munani ari tayari iyo ubyitegereje neza ushobora gufata Kiyovu Police fata APR Rayon AS Kigali Musanze Sunrise ayo ni amakipe yahashye hakiri kare
isoko afite stock urumva rero ntago bizaba byoroshye hazacu wambaye buriya iki gikombe ukuntu nimo ndakibona namwe mugitegereze muzambwira azacu wambaye rwose kuko buriya mbere wajya gureba ukabona nk'amakipe atatane niyo arimo arakubana ariko buriya niba ikipe nka Musanze ishobora kurwanira umukinnyi na Rayon bikarangira Musanze mutwaye urumva ahantu football yo mu Rwanda igeze birakomeye cyane ubungu bigisigaye rero ni mu kibuga ntago bizabyoroshye kuko ushobora kubona igikombe gitwaye n'ikipe itunguranye usanga nk'ikipe nka gutya muvuga muti aya makipe afite abakinnyi beza hari ugasanga ikipe njye nkuru n'uruganda n'abakinnyi cyane ugasanga bakuvuga ati tumeze dufite ikipe nziza ariko nta mutoza dufite mwebwe umutoza wanyu muri Musanze muramwizeye Seninginosa erega burya hari ibintu abakinnyi bajya bavuga ariko batabanje no kubitekerezaho banambabarire ntago ushobora kunyumvisha ukuntu ngo umutoza yaba mubi aba mubi gute se hari ubwo ajya mu kibuga ngo akine umukinnyi ni ujya mu kibuga agakina buriya ikibazo kijya kibaho ni umukinnyi ushobora kujya mu kibuga agiye gukinira umutoza wowe ugenda ugiye gukinira izina ryawe ekipe yawe yaguhaye amafaranga kuko umutoza deja ni umukozi nkawe nubwo ari bosi wawe ariko gerageza ibishoboka byose wumve yuko winjiye mu kibuga mbere y'ibindi byose utagiye gukinira koca ahubwo ugiye gukinira ya kipe ka karisho kuba ari ya karereshwa kuba ari yabafana runaka bayikunze abahari cyangwa badahari buri utekereje icyo kintu bwa mbere kiragufasha kandi burya nzi neza yuko burya umuntu ukina umupira wese watangiye gukorera amafaranga bari umugabo nta mpamvu rero ishobora gutuma niyo hazamo ikibazo munanirwa kugikemura kandi muri abagabo ndumva nta mutoza ushobora kuba mubi ahubwo amahirwe ashobora kuba atari mwebwe ariho akanga ingero zirahari nka za Kigali zaraguze zigura abakinnyi beza ariko amahirwe aranga ntago twavuga ko abakinnyi bari meforme oya buriya amahirwe hari giye yanga bikanga rwose bikanga none se ntibari bafite umutoza mwiza nka Eric Shimimana umutoza mwiza mu Rwanda yari ifite abakinnyi beza ariko ntago ibyo bari bayitegerejeho ngo igereho ntago ari byo yakoze urumva rero naye amahirwe ntago yigeze ayahira ushobora gusanga uyu mwaka bikunze cyangwa se bikanga nta wamenya hanyuma mu gihe umaze ukina umupira nk'ikintu ushobora kuba warigiyemo na n'ubu kigufasha cya kintu uvuga ati ewaniri ni isomo kabisa ni nk'iri isomo njye navuga rero ry'umupira w'amaguru ntago wakina umupira w'amaguru udafite umutima wo kwihangana rwose n'abanyumva n'abana bakeneye kuzamuka ngo bakine umupira udafite umutima wo kwihanganira ibyo uzahura nabyo umupira nushakureke ntiwirirwe ujyamo kuko umupira sometimes urababaza kandi no kugira ngo uzamuke ugere ku byo ugezeho ugomba kubanza ukababara kuko ntago ibintu byaza ngo bikwitureho ntago bibaho buriya hari igihe uzajya kubona ubone ikintu kikuguyeho ntago bishoboka ariko uzababara ejo wishime ariko waciye muri yanzire yo kubanza kubabara cyangwa se kwihangana ukihanganira ikikubayeho kuko hari n'igihe ushobora guhura n'umuntu bakanamuhamagara mu ikipe y'igihugu namurusha kandi akagenda ugasigara urumva iyo udafite umutima ukomeye ushobora guhita uvuga ati ndabiretse nditaye sinzanagaruka ariko iyo wihanganye igihe kiragera amahirwe yawakaza ukaba wabikora nawe hanyuma watubwiye ukuntu wageze mu ikipe y'igihugu n'ukuntu waje kuvunika nyuma se hari andi mahirwe ugeze ubona rero kongera gusubirayo nyuma yo gukira imvune yatumye udakomeza igihe wari muri Kiyovu hari andi mahirwe ugeze aguca mu maso avuga ati mu ikipe y'igihugu urumva yewe naba ngiye kubeshya buriya kubeshya ni kubi ni icyaha ntago byongeye kubaho gusa narahamagarwaga ariko amahirwe yo kuba wakina akaba ari make kubera n'igihe hari haje n'abandi bari baransize urumva ntago byigeze byongera kugira ngo mbifatemo neza ntago byongeye bize neza kuko guhamagarwa bwo narahamagarwaga ariko ukabona ntago ndimo neza nibwo buryo nabivugamo
Abakinnyi benshi ntibakunda kureba imipira y'Iburayi. Iburayi ujya ureba agapira k'Iburayi se? Ngo tubwire nk'agakipe ufana Iburayi. Ntago nkureba cyane, ariko nkunda Manchester United. Ariko nabwo ubundi ntago najyaga ndeba imipira, ni umushuti wanjye bitaga Vianney niwe wankundishije Man U, akajya ngurira na jezi za Manchester, bituma nanjye numva nyiyumvishijemo ndayikunda kabisa. Njya nyikurikirana n'umwanya wa gatatu twarawutwaye rwose, bintunguye cyane. Ariko dusoza twaganiriye pe, ariko wantunguye uburyo uvuga, donc uburyo nyine utari nta presha ufite, uburyo uvuga, donc uvuga nk'abayobozi, nk'umuntu mukuru. Evra urubatse bimeze bite na cyangwa ubize mu bapadi? Ibyo byose uvuze ni ukuri. Ebana nize mu bapadiri, nize mu bapadiri, nkaba nanubatse, tubatse ndo mu papa mfite umudamu umwe, n'abana batatu. Oya, ahubwo uri mukuri neza, uguhagazemo. Akaba ari umuryango nishimira kandi nkunda. Umugore wanjye yitwa Kaneza Belise, n'abana batatu beza cyane, umuhungu umwe n'abakobwa babiri. Ego komana, imfura yanjye ihora inserereza. Ibi mbaza iryo zina nkabura ahantu mbihera. Evra barinyitiye muri interna ahantu nigaga Saint Joseph Kabgayi, urumva nikiniraga umupira ariko naniga. Niho iryo zina ryavuye. Umuhungu wari inyise ubu ngubu aba muri Australia, ni umutipe twakinanaga nahiga nawe, yitwaga Ki Papa. Aba muri Australia niwe. Oya, ntagariwe uwo, yitwa Ki Papa ariko yari inshuti n'undi mutipe bitaga Huseni, bose baba muri Australia. Niwe wari inyise kuko yarandebye arambwira ngo ariko nguzi kusana Evra icyo gihe. Evra ebana yari ari mu bihe bye cyane, bakajya bandeba ngo ngusana we, urumva bivaho ngo bakajya barinyita rirakura. Urumva ahantu nize hafi imyaka itatu, urumva cyari igihe kinini kugira ngo iryo zina baje barisanga. Wenda dusoza, wakifuza ko umwana wawe akina umupira cyangwa wamukonsiya kujyamo? Buriya umupira w'amaguru wo mu Rwanda, nk'umwana wanjye yabihisemo namushyigikira, ariko ntago nabimuhitiramo kuko biragoye. Umupira w'amaguru ubamo byinshi bibi n'ibyiza, gusa ni akazi burya. Iyo ubayeho udakodesha, ufite transport yawe, utunze umuryango, ufite n'izindi business ku ruhande, kandi ari umupira ubikesha, wenda nta handi umudamu wawe akora, urumva biba ari byiza. Yabitekereje namushyigikira, ariko ngiye icyo mba nifuza ni uko icya mbere yakwiga, mbere yo gukina yakwiga. Ubwo ibindi yabyitekerereza nk'uko natwe byagiye bituzamo, nta wabidushyizemo, namushyigikira yabigiyemo. Hanyuma rero mbere uko nkurekura, akenshi tuganira n'abantu ushobora gusanga akenshi tugiye kubaza umuntu, akenshi tugendera ku byo tumuziho cyangwa se ibyo dushobora kuba dukeka ko ibyo bintu byamubayeho, ntashobora kuba ari nk'ikintu cyakubayeho wenda abantu twe benshi tutazi, kandi ukavuga iki kintu ndumva nakibasangiza. Urangoye pe. Noneho icyo kintu noneho kangitekerezemo gakeya. Burya ibintu biba ku muntu bikaba nk'isomo, biba ari byinshi, ariko njyewe isomo wenda naha bitewe n'akantu gashobora kuba karambayeho, ni naho nahereye isomo naha buri muntu wese, ni ukwihangana. Kuko buriya iyo wihanganye icyo wifuza kugeraho kigeraho. Nanjye nabashije kwihangana kuko mu ikipe nasiyonali batarengeje 17 yaba Iranzi, yaba Jamari, urumva nibo bampamagayemo ariko bari bayimazemo igihe.
ndakeka bashobora kuba baransize nk'inshuro 10 urumva inshuro 10 baguhamagara usigara buriya uzabibaze Chris parabizi buriya twajyaga dutambika uriya muhanda kuri Ferwafa twiciraguraho rwose buri wese agiye gutega igi muhanga n'undi atega igi Musanze ukagenda ubabaye ariko buryo wihanganye icyo wifuza kugeraho ukigeraho ikomeje ugakora ukihangana ntucike intege cyo nicyo numva nabasangiza uvuze kandi Musanze muhanga uri Musanze cyangwa muhanga ngende uri muhanga wacu ni muhanga ni Kigali ahubwo bizarangira badushyize muri Kigali hanyuma Evra reka tugushimire hari ubutumwa wenda wagiye nyine abafana ba Musanze kugira ngo wenda dusoze abakunzi ba Musanze ntago nzi uko bangana ariko icy'ingenzi nuko ikipe yerekeye Musanze ari nziza icyo nge nabifuzamo no gushyira hamwe uko abakinnyi bazaba bashyize hamwe na komite ishyize hamwe n'abafana bazashyire hamwe kuko ibyo batiteze bashobora kubibona amaso yabagiye kuzabona ibyo batizaho ya icyo numva nuko burya iyo abantu bashyize hamwe Imana irabasanga kandi ikabafasha ndakeka tuzabikora tugushimire cyane Evra ya santi sana namwe kabisa